Nyuma y'uko umutwe wa M23 wigaruriye icyicaro cya teritwari ya Masisi ndetse n'agace ka Ngungu byari byarabaye indiri ya FDLR n'indi mitwe yo kamwe n'ingengabitekerezo ya jenoside, abasesenguzi baravuga ko ubu ari ubutumwa bukomeye kuri Leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse no ku bihugu n'imiryango mpuzamahanga bibakingira ikibaba. Reka tubibaze Jean Pierre Kagabo yafatanyije na Patrick Nkuranga. Nta gushidikanya kurimo, ubu santere ya Masisi iri mu maboko y'umutwe wa 23. Kuri bamwe muri aba barwanyi, aho niho baboneye izuba, banywa amata y'inka zarishe ku dusozi duteye amabengeza. Abandi bahumvaga mu mateka uko bavukiye mu nkambi z'impunzi, aho barirwa mu 100,000 bamaze imyaka igera kuri 30. Nimba mutima zikomeye ku bagize umutwe wa 23 nyuma yo kwigarurira hari icyicaro cya teritwari ya Masisi, imwe muri eshatu zigize Kivu y'Amajyaruguru. Masisi ikigera mu maboko ya 23, umwe mu bihugu bikomeye n'imiryango mpuzamahanga byafashwe n'ikizungera. Amatangazo aracicikana basaba ayo 23 kuhava. Nyamara abo bose bari bararuciye bararumira mu gihe FDLR n'indi mitwe y'abarwanyi yo kamwe n'ingengabitekerezo ya jenoside yayogozaga aka gace. Baricaga, bagatwika, bagacuza abantu ibyabo. Kuri Maître Gasominari Jean Baptiste, umwe mu basesengura ibibera mu burasirazuba bwa Kongo, ngo iki ni ikimenyetso cy'uburyarya mpuzamahanga no gukingira ikibaba FDLR yashinzwe n'abasize bahekuye u Rwanda. Umutwe wa FDLR nk'uko mubizi ubeshejwe muri Kongo, muri kiriya gihugu n'umuryango mpuzamahanga. Habayeho ibyakozwe byinshi kugira ngo uwo mutwe urandurwe, ariko wakomeje kugenda uhagarwaho, bawuhagararaho abo bakomeye bo ku isi, barimo ndetse n'abo bakora ayo matangazo, harimo umuryango w'ibihugu by'ubumwe bw'Uburayi, harimo ndetse n'ibihugu by'ibihangange nka Amerika. Rero urabyumva ko umutwe wa FDLR iyo watsinzwe ni abawushyigikiye baba batsinzwe, niyo mpamvu badashobora kunezerwa. M23 ifashe Masisi mu gihe ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nabo bafatanyije barimo ingabo z'u Burundi bakubita agatoki ku kandi bifuza kuyambura agace ka Rubaya karimo kimwe mu birombe bikomeye bya koruta ku isi. Maisha Patrick, umunyamakuru umaze igihe akurikirana iby'intambara, avuga ko ifatwa rya Masisi ari igihombo gikomeye kuri FDLR n'ibihugu by'amahanga byakoreshaga iyi nzira basahura amabuye y'agaciro, dore ko ari naho hari umuhanda werekeza mu gace ka Walikare nawo gakungahaye ku mabuye y'agaciro. Byagiye bigaragara kenshi ko bamwe mu bakozi b'iyi miryango bakora ubucuruzi bw'amabuye y'agaciro, nk'urugero rwigeze kubaho nka MONUSCO yigeze kunyura muri uriya muhanda, igifaru cyabo kiguye, imari zirameneka. Iyo tuvuze imari tuba tuvuga ari amabuye y'agaciro, harimo zahabu, harimo izi za manganese n'andi mabuye. Iyo uganiriye n'abasesenguzi urushaho gucengerwa neza n'indi mpamvu izamura urusaku ku ruhando mpuzamahanga mu gihe abagize 23 babohoye Masisi, ubutaka bw'abakurambere babo. Umwanditsi Gatete Nyiringabo Ruhumuriza agaragaza ko gutakaza Masisi kuri Leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'abambari bayo bibambura ubushobozi ubwo aribwo bwose bwo guha izina ribi umutwe wa 23 nk'uko bamaze igihe babigenza. Iyo ibyo bibaye rero, iyo abantu umutwe warangije gufata ahantu, wahagera ugasanga amashuri arafunguye, amasoko araremye, amavuriro aravura, insengero zirasenga, ntabwo uba ukibise inyeshyamba, ntabwo uba ukibise umutwe w'iterabwoba. Ibyo nibyo bituma amahanga se rero biba biburijemo wa mugambi w'amahanga n'itangazamakuru mpuzamahanga byo kubita inyeshyamba zitwaje intwaro cyangwa umutwe w'iterabwoba. Ntabwo ari mu rugo gusa, ahubwo i Masisi ndetse na Ngungu ni hamwe mu ho 23 ifite amaboko, kandi ku bijyanye n'urugamba hakaba ahantu heza hayifasha mu bikorwa bya gisirikare, haba mu kwigarura utundi duce no gukumira ibitero by'abanzi bayo. Umunyamakuru Maisha Patrick avuga ko cyari kimwe mu bigaragaza igihombo cy'ingabo za Kongo n'abambari bazo barimo FDLR, abiyise Wazalendo n'ingabo z'u Burundi. Kuba baravuye ari muri Masisi bakerukanswa n'umutwe wa M23 ni imbaraga leta yabuze, akaba ari ikintu cyafashije M23 kwirinda ibitero bya hato na hato. Kugeza aya magingo leta ya Kongo yarinangiye itera utwatsi ibiganiro bitaziguye byayihuza n'umutwe wa 23 wayibijije icyuya. Abasesenguzi bavuga ko igihe aricyo kizagenda ikigomba gukorwa kuri iyi ngingo. Impamvu rega M23 itsinda urugamba ni ukubera iki abantu bajya babyibaza? Ni abana barwanira iwabo, aho bavukiye, aho bakuriye, bavuga ururimi rumwe, bose bavuga Ikinyarwanda n'abaturage baho bakavuga Ikinyarwanda, n'utwo dusozi n'ikimenyimenyi twitwa amazina y'Ikinyarwanda. Nabyo ni insinzi ikomeye kubona bongeye kuhagaruka, ndetse bagaharanira yuko banahaguma. Ni nayo mpamvu tuvuga tuti n'abo bantu bakora amatangazo bavuga ngo bagomba kuhava, icyo bajya bibagirwa ni uko bavuga ngo bagomba kuhava ariko ntibavuga aho bagomba kujya, kuko abantu bari iwabo wakora itangazo uvuga ngo ntibahave bajye he. Ikibazo cy'umutekano muke mu burasirazuba bwa Kongo gifite umuzi mu mateka y'ubukoloni n'ibisigisigi byabwo byahumiye ku mirari mu 1994, ubwo ubuyobozi bw'iki gihugu bwakiraga abasirikare batsinzwe bahombokeyeyo bivanze n'ibihumbi by'abaturage. Hari abavuga ko ibisubizo by'amarenzamunsi bidashobora gukemura iki kibazo, ahubwo bakagaragaza ko gusesengura umuzi wacyo aribyo bitanga igisubizo kirambye, nubwo byaba ari nk'umuti usharira kuri bamwe. Jean Pierre Kagabo i Kigali.